Ndi Papa Sava. Ayiwe, sha umva. Yego. Ni ukuri, reka nkubwire, hariya nari nicaye, abantu bazaga bansuhuza, ariko agatima karimo karehareha, icyaka kinyishe. Ndavuga ntese noneho nkajya nkureba, nkakureba, nkasa kugira ngo ndebe, nkabona abantu barimo baragusuhuza, Njye buriya rero- baragusuhuza, nturi kundeba. Njye buriya rero ntabwo cyari icyaka gusa, cyari cyafatiranye n'uruntu rwa rusoka rumaze iminsi runshakira aha ngaha mu mbavu. Rw'inzara se? Oya, rw'inyota. Ariko wa mukozi wahawe Uragenda ari he? rukamfata. Niko sha. Rukamfata amara, rukayagumanura, ubundi nkagenda icyaka kikanzonga. Kiriya. Ese shimwe de. Kobwa mwiza, bite? Hanyuma rero ni kwa kundi, nzanira ka gakoka kanjye. Urama nanjye kagasparite. Nyarutsa kandi, gira vuba vuba, gira vuba vuba, gira vuba vuba, tugiye gusezeranya ku rusengero. Nawe ubundi Sha. Nibyo nakubwiraga, buri witeka ari kubikora, urusengero rurakura, rurakura, rurakura. Bo didi, urusengero rwo gukura ni ibintu bisaba nyine gusenga cyane. Bisaba gusenga cyane gusa, ikigaragara cyo kandi Katayimena. Urumva? Katayimena. Humura. Katayimena. Ese uriye gutereka? Ugasukamo n'uwakoze aha ku munwa. Niko. None se N'uwakoze ku munwa. Mucoma, ubu se icyokezo cyanyu kiba cyafashwe ra? Twafunguye. Mwafunguye. Ari ibyoroheje, ntabwo byatinda kuboneka. Ari ibyoroheje. Njyewe mbwirira mucoma, ndarya igitoki kitari mu mavuta. Cyokeje. Igitoki cyokeje. Ariko burya icy'amavuta kidasize. kirabanguka iyo yakazinga wokeje. Noneho umubaze niba impyiko igihari. Yego. Impyiko. Yego, ndi kubyumva. Bakore igitoki kimwe. N'impyiko. N'impyiko. Yego, ebyiri cyangwa? Oya, impyiko imwe. Noneho niba impyiko itabonetse, akora akijima. Camubwire vuba Ngewe igitoki nkunda ikiri mu Ikiri mu mavuta. Ikiri mu mavuta. Burya kirabyatura. N'uruzinga rw'ububiri. Okay. Urusenda cyangwa Oya, urusenda ruraryana. Ntabwo njye ndya urusenda. Sawa, reka babyihute. Aruzane ku ruhande, aruzane ku ruhande. Baguhe wiriye. Naho ubundi, mukozi w'Imana, nibyo nakubwiraga, urusengero rurakura, rurakura, ariko byose nk'uko wari ubivuze ni ugushyiramo imbaraga, gushyiramo imbaraga, tukareba ukuntu tuzana amakorali akomeye, tukareba ukuntu tugenda tukajya dukora utuntu two Oya. tw'udushya. Ngiye kwirirwa bikugora, ngiye kugora. Ubundi dukwiriye kumenya aho twavuye. Twapfuye kure. Urabyibuka ko Twavuye kure burya. tugisengera hariya Tugomba n'amaraso ya Yesu. Tugisengera kuri ya nzu iriya bahoze bacururizamo, harimo akabari, hahandi bahitaga harya ngo iki, sinibuka, hamwe twabanje. Urabyibuka uko twari tumeze inyuma? Urabizi neza ko kugenda umurimo waguka, waguka, aribwo twabashije kugira ngo urusengero twubake hamwe. Ariko tubikesha kuba itorero ryaragiye rigira gute, rigira n'imikoranire n'ayandi. Kariya kantu wabonye atari sawa. Ariko noneho uno mukobwa, niba ari uko ndi gusoma ntimanuka cyangwa ni inzara. Bakozi b'Imana, niko abantu twazindukanye mu murimo, murangije muransiga, mwabonaga ngewe bitambaga koko. Rwose ubu Uretse ko wenda umuntu, yego, ni nka ba bagabo babiri banyagiranwa, ngo umwe ngo njye naboze. Oya. Nabonaga ubu ngubu wakagombye kuba ugumyeyo, ukaba urimo wakira bariya bageni, Oya, ukabashyira ku murongo. Buriya ntabwo twakabaye dusiga urusengero rwonyine. Nibura se Twakagiye ibihe, twakagiye ibihe. Usize ubwiye bariya badiyakoni ngo bakomeze babinjize. Muzi umurimo turi. Reka rero, mwiriwe. Yego di, umva, oh, uzanye ibakwe rwose. Nshakira rero agafanta. Akahe? Kaba agasitoro, kaba ka orange, akubona hafi. Okay, gakonje se cyangwa Nanjye gashyushye? Umva rero iki kizuba. Sawa, Ni agafutse. Ariko Namwe twazindukanye mu murimo, muzi yuko turashyingira aba bantu mu mwanya mu ma 9:00, 10:00. Ariko se twari tuje si byari ukunywa agafanta Ariko tugahita buriya reka turyama. mbabwire Mura namwe ikintu cyatunanije. Ibi bintu ngewe ku rusengero nidushaka ibintu tubihindure. Ibintu turi buhindure, urabona ibintu byo gusezeranya abantu ibyiciro bibiri. Umuntu akaza ngo ndashaka special, ngo ngewe ngo munsezeranye njyenyine, ngo hanyuma ngo munsezeranye njyenyine, hanyuma tugafata igihe cyo kumusezeranya, ugasanga dutegereje abandi ku yandi masaha. Ariko ntimubyite wenda gukunda indonke, ntimubyite gukunda indonke cyangwa gukunda amafaranga. Wibuke yuko dushyizeho babiri ku munsi hagakererwamo umwe, hari akantu kinjira. Erega abantu Oye, ibyo gukererwa, dore icyo mvuga, Icyo twakibara. Ibyo mvuga rata Ndumva, ntabwo ari ugukererwa. Urumva, ibyo mvuga ni ibi byo kuza umuntu asaba special, agasaba isaha ye, akavuga ngo ngende ashaka gusezerana njyenyine, nta wundi Ibyo turi tuzabyiga kumwe. mu nama. Oya, turi Oya, hano simbaciye mu ijambo. Hano turimo Ibyo turabivuga. tuzabyiga mu nama, ariko reka mbabwire icyo mbagaye. Kiriya gisari murakinjugunyiye, mwumvaga ndi bumubwire iki? Umuntu abakirisitu bose bagenda bajujura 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 ko ari ikinyangeso mbi, ngo nuko ngo Ariko ni nabyo bibi twari dukomojeho n'umukozi w'Imana. Ahantu rwose muhasesengure neza. Uri mugenzi wacu. Muhasesengure neza. Ariko jya uva ku izima. Ibi bintu duhora tubi, kandi ibi bintu mpora mbikubwira mu nama buri gihe. Jya uva ku izima, uve ku izima. Uriya muntu baravuga ngo yarasambanye, yarasambanye, hari uwamubonye, hari uwamufashe, hari uwamubonye? None se ndimba ibyo tuhagazeho byose bivuga ko bitabaye? Ariko se niba tutaramweretswe mu masengesho natwe ubwacu, cyangwa ab'ingenzi ngo bamubone, urumva abarondozi Ibintu bamubone, biturutse, bikava muri rubanda, mu bikava bantu muri rubanda hanze, mu bapagani bo noneho hirya, ukabibwirwa n'umuntu utari no mu itorero. Reka mbabaze nk'abapasiteri bagenzi banjye: mutekereza ko Imana ari injajwa ku buryo buri kantu kose muzajya muvuga ngo twakabwiwe, twakabwiwe, kutamenya ko ugiye kunywa amazi, kutamenya ko ugiye kunywa? Ubwenge yabubahereye iki? Imana ni injajwa? Umuntu wazanye iriya nkuru arasenga? Umuntu wazanye iriya nkuru si wa mugore wirirwa Ariko avugaga ibyamubayeho. Ibyamubayeho bihe? Uriya mugore ntabwo ese buri gihe niwe ugenda Werekwa kurusha abandi bose, ra? ujya mu Niwe rusengero munyamwuka kurusha abandi. Akajya agenda ariwe batereta? Uriya niwe batereta? Ariko reka mbabaze kandi munyumve, mumbwize ukuri nk'abapasiteri: iyo ngeso hari uhamagara undi ngo ngwino urebe? Bityo rero uwo byabayeho naza akabihamya, Imana ibahera icyo ubwenge? Ndashaka rero nkubaze. Uriya muntu muramushyigikira kubera Mwako gafanta Ariko tugende. Turuhira kutamushyigikira. Uriya ntabwo ari we witanze ibyuma? Ntabwo Aramaze. ejo bundi yitanze ibyuma? Ariko umugeni yitanze Hari n'intebe. ibyuma twagiraga. Ibyuma se ni ijuru? Ibyuma ni ijuru, hari icyo azaba? Uyobewe ukuntu korari yakubitaga utugoma, ikazunguza amapendo, hanyuma ukumva urusengero rurakonje? Ntabwo yaje akavuga ati Munyibukirize. njyewe sonorisation Ndayigura. ndayigura? Imbumbe. Ubu ngubu ntabwo usigaye uvuga ukumva ijwi rirarangurura, Oya, abantu barumva. reba imizindaro yazanye y'intuza y'amabafure, munyibikirize. Ese ubu reka mbabaze, nanjye nibaza: uriya muntu nitumutenga tukamusohora mu itorero, yarangiza ati kwanza ibyuma byanjye nabitanze abakristo bumva. Ibyo Ndabijyana, nzabifashisha Mwahita mugura ahandi. ibindi, pasite. Ibyo bintu muvuga ntibihagazeho, cyane ko atanabyemera. Urumva njye nagerageje kumuganiriza, ndamuganiriza, umugabo aransembera, aravuga ati biriya ni akagambane, ni ukubeshya, ntabwo byabaye. Noneho nyuma tukazaperereza tugasanga ibyo bintu bitarabaye, ariko tugaperereza ibyuma bye yabiteruye. Ese wibuka ko yabivugiye imbere y'abakristo? Ariko reka mbabaze. Buri ati ndabitanze. Wenda aho ngaho. Kandi uko yabitanze niko yanabijyana. Ikindi, uribuka ko hari ibyuma bikiri mu nzira nka synthé. Synthé yaravuze ati synthé mufite mbaye nzanye, ntabwo iyi synthé ariyo izaguma ahangaha. Tuzazana indi. Nzazana indi nziza, ndayitumye mu Budage. Ntabwo yavuze ati nyitumye mu Budage? Nimba, uretse gato. Noneho Singuciye mu ijambo. Oya, Singuciye mu ijambo. utaramuca mu ijambo. Njye ndimo kuvuga wenda ngo kugaruka cyane ku mafaranga. Ituro ry'ishimwe rye urarizi, uraryibuka, uraribona. Icyo nshaka kubabwira, Uriya Uraribona? muntu ituro ry'ishimwe iyo ashimye Imana Wumva icyo nshaka ntabwo atura kubabwira. 200,000. Reka mbabwire. Umugeni ntiyatanze intebe 30. 10. Ukuri kuraryana. Dore ijambo ry'Imana ngiye, reka mbabwire. Ariko turarisoma. Reka mbabwire, umucyo n'umwijima ntibiturana. Icyo turakizi. Ntabwo mukizi nk'abapasiteri. Turakizi. Mwasigiwe iki? Mwarahiriye iki? None se reka Wumva rero icyo nshaka kubabwira. Reka vuba. Ibyuma byazabijyane, ibyagenda bikambabaza ni ijambo ry'Imana ryava mu mitima yanyu. Niryo ryonyine ryambabaza. Uko yaje n'undi azaza, ariko ntabwo tugiye gutunga abapagani mu rusengero rwacu. Umva akantu nashaka kugira ngo nkubaze. Ndimba namwe mugire gutya tuyoborwe n'umwuka kugira ngo dukorane neza. Tugize dutya twe tukamusezeranya. Twayoborwa n'umwuka twagira. Oya, tugize dutya Njye ntabwo tukamusezeranya. nkunda Ndashaka guca gushyiramo imanza. akantu gato. Ntabwo nkunda guca imanza kwawe. Ndashaka gushyiramo akantu gato. Njye kandi murabizi ko njya mba open, nkavugira ahagaragara, nkavuga ibitandimo. Ibitandimo burya ntabwo mbivuga. Pasite, ntugace imanza, ntugace imanza. Arega n'urubanza rushobora kuba rumugonga. Tumusezeranyije, Imana ikazamwibariza, twe tukuzuza inshingano. Mwese inshingano nyabaki? Ariko pasito, iyo tumaze iminsi 30 hakiyongeraho 5 tutarahembwa, hari ikintu bawumva mu nda? Ntabwo ari barabazana. Warapfuye se kuko utahembwe? Ntapasi. Warapfuye kuko utahembwe? Haburaga gato ngo mpfe. Ntiyapfuye ariko yarakize. Imana rero Habuze gato. yakubeshejeho, Imana yakubeshejeho nyir'ibitangaza, ikabeshaho umuryango wawe muri ibyo bihe uvuga utahembwe. Abantu bose bari gutekereza ko ari uko bahembwa buri kwezi. None se Imana ntibazi Ariko ibarengera? reka two kujya muri Mukore umurimo w'Imana neza. Reka Byasenye itorero. reka mbereke, oya. Byasenye itorero. Mureke ibi bintu, turi mu kabari, twari tuje kwinywera agasoda. Ni akagotomere n'ubundi anyaruke mu imbere. Urumva? Tuhamusange. Shaka ukuntu ureba bariya bantu, ibyo reka tunabyihore two kunabitunganya. Simbasiga aha, turajyana. Umva mukobwa. Ariko twanagusanga. Reka nta kibazo, reka tujyane. Tugende Reka tujye tujyane. gukomeza Nibyo. umurimo. Nibyo. Bariya Reka bantu tujyane. basezeranye. Tugire ubwo Inama abageni iteganyijwe bashobora kuba ejo bundi. bagezeho. Murabona ko tuzigamo ibintu byinshi. Umva sha, wadukora ako gafagitire ukazane vuba vuba. Dufite indi mirimo ku rusengero. Gira vuba vuba. Dufite indi gahunda. Urumva pasite, ntabwo ari ngombwa ko twaterana amagambo. Kariya ni akari kanyuzemo buriya Satani nyine. Ah, Oya, iyo abantu Ariko ntiyaduteranya, naho ubundi mwe mureke dukore. Naho Kandi Uwiteka reka ntuzaduhe dukore. uburyo ibindi byose Uwiteka nta kintu umugani niwe Yee. uzagira agende none se Nakire. Dore ko mujya muvuga ngo si insengero, iyi fagitire nanjye ndayishyura. Oya, uyu munsi reka two kugutungura. Ndayishyura. Oya, reka two kugutungura. Twazindukanye, ntawe untunguye, ntawe ubimpase, reka nishyure. Mwirirwa buriya abantu baravuga Ndimbati ko afite ukumva ko amafaranga. Reka nkwereke rero, reka nkwereke pasiteri, ibintu binyuze mu mucyo. Urumva, ibintu binyuze mu mucyo biteye bitya: genda wicare udutumire nk'abakozi b'Imana bagenzi bawe, noneho tuze tuvuga duti pasiteri noneho agiye kutugurira. Reka nimugende iwanjye, murahazi, muhageze murisanga. Iyo nagize ibiro nzabatumira mwenyine, muzi n'abakirisitu n'abantu bo hirya no hino. Ariko niba tuje hano gufata agafagitire ndakishyura, utekereza yuko hari ikibazo? Twakwishyurira burya kuko tutari twanapanze yuko Oya. Ariko twaba tugutunguye. Si byo se? Kubera ko nyine twaba Ndimbati tugutunguye Ariko rero. nta gahato, si njye se bivuye ku mutima. Eh? Buriya iyo umugabo ashaka kugira aho abandi bahuriye gutya, iyi niyo bita surprise, sibyo? Burya rero iba ku bintu byose. Byari ngombwa, Ndimba? Ahubwo amasaha arimo araducika. Byari ngombwa ngo yishyure? Arimo araducika. Kwa jina la Yesu niko. Karame kiriya. Hano mugira ibiciro binyuranye? Oya, ni ibisanzwe rwose. Kandi tugiye kuza None se kuganira. ko fanta citron 1000 ndayibona, soda coca banza wibeshye kwandika 14,000? Ii, nibyo rwose. Na soda Sprite 12,000? Ntaho nibeshye. Ntaho wibeshye? Ibiciro ni ibyo. Ariko rero dore n'ibinjya mvuga, ubu mubona turi abakozi b'Imana mukaduhindura injiji. None se abantu banywa fanta zikaza zifite ibiciro binyuranye mu bwenge? Ariko burya koko abasinzi baragowe nuko barengana. Kandi ibi byose ndimba si bihora nkubwira ngo jya wiyogoshesha nk'abapasiteri, ubwo busatsi ukaburekeraho, ubu bagufashe nk'uwasinze. Mbwira ukuntu wanywa koka bakagushyiza 12,000, wowe amafaranga umuryango wayabona? Wowe fanta 12,000. Pasiteri, reka byanze bikunze uko byagenda kose niyo bashyizeho fagitire irishyuye. Fanta eshatu 27,000. Karame rwose. Uba ugiye turakemura ntacyo. Ajyahe ntabwo mbyumva. Oya ntacyo, reka ibyo tubishyire hagati yacu. Ni ibi ngibi nubwo bucakura mwahimbye bwo kujya mwambura abantu. Oya ariko barabizi. Reka umukobwa agende. Reka umukobwa agende. Ariko nyiraka kabara ari hehe? Ntabwo ari ngombwa. Papa Sava. Ni iki cyabaye? Oya mpuye n'ikibazo. Ni nkaho nta kibazo. Uranzi sintera amahane sinjya mpfa gusakuza. Ariko nta kibazo gihari. Oya reka tubivuge. Uyu mukobwa wawe ntureba izi fanta turi kunywa hano, iyi ni hoteli y'inyenyeri zingahe? Aha ni Dubai, ni Burayi, ni Amerika. Njya numva bahenda ngo habaye abazungu b'abaherwe. Fanta eshatu 27,000. Shyikira nawe, ndavuga ibyanditse aho ngaho nawe undebe. Ibi bishoboka bite? Ibyo mvuga si byo usoma? Ibi ni ibiki? Nibyo abakiriya bandi bo barabizi, basanzwe babimenyereye. Ku buryo bishyura fanta se? Abakiriya se nibo bashyiraho ibiciro hano. Ariko bo barabizi. Babizi se ba? Murabizi digidi? Ntaho nayibye na hamwe. Niyo kuba uvugishije. Ibi ngo musanzwe mubizi? Turabizi. Ntabwo ari ibishyi ibi ngibi. Turabizi. Noya niba mushaka kuyamwihera yiza kuri fagitire. Ariko se pasite witera amahane. Ariko ukuri kujya byavuga nibyo. Ubundi se kuki ukora fagitire ku rupapuro gutya? Nta IBM dufite hari. Nuko wenda mwene data uyu yarahise azamura wenda. Wenda mumbabarire ni ikosa mbanguyemo, ariko kubera gahunda yanjye yabo babansabye nta kundi nabigenza. Gahunda yaba? Gahunda yaba. Bakaba aribo bagusaba kwandika hano. Abasa bashoye muri aka kabari. Ubonye umuntu usaba amafaranga angana. Gahunda yabo yonyirangije nkora ya IBM nta kibazo. Kuki? Hanyuma ibi nkabisora ntese. Fanta, Sprite, Coca. Ingizi nta kindi twafashe. Gusa ubundi mwaretse kunkirishamo batananyirukana kuko. Bimeze bite? Nyina ariko biri hagati yacu. Yanyu nande se ko aka kabari ari akanjye? Bose ariko ntabwo we naguhombeje. Ntabwo rwose nagombesha. Kandi amakosa ejo bundi nta muntu wambwe ngo wanze kumugarurira ibiceri 400. Yego. Njye mba nabuze ibiceri se ku buryo ugenda unteza abakiriya. Niba umuntu aje kunywa hagasigaramo 400 ko ari akamoto cyangwa akagare 2 3, ayo amaze kuba amakosa ngahe ageretse kuri amwe naguhaniye ubushize. 15. None urongeye. Ariko boss we nta gihombo uri bugwemo ndabizi. None se twebwe? None se simbahaye amafaranga ahwanye n'ibyo banyweye. Ibihe? Fanta eshatu 27,000. Ntabwo murakomeza kundenganya ubundi kubera iki? Ibintu mwanyweye ntabwo buhanyije n'ayo mafaranga. Banyweye iki? Sizi se mbona hari ibindi bafasha? Nta bindi njyewe. Uyu mupasiteri muto yarimo aranywa iriya ni konyagi. Uriya nawe arimo aranywa bazoka. None se boss icupa rigura ngaho kubizi. Njye rero ahubwo nibanyishyure njye njya gukora fagitire ya IBM. Baba bansabye ino fagitire itanditseho ibi bintu ngo batazabamenya kubera ari abarokore. Njyewe mba nakoze ibyo bansaba kandi sinatuma baducika nk'abakiriya. Ibyo ndi kumva nibyo cyangwa? None se ariko pasiteri biri hagati yacu. Muri kunywa inzoga nzi ngo ni fanta turi gusangira. Ndimba. Nkabona imbaraga mukoresha mu rusengero. Naho burya Muba mufite ibibakoresha. Niba mushaka kunywa inzoga, mwakweruye mukajya ahagaragara, mukareka kuba akazuyazi mu itorero, kuba yinyoye batamukubita, batamufunga, mugahitamo umurimo w'Imana mukawureka. Papa Sava, mbabarira, ndatunguwe. Nteramahani wawe ari ahantu hituze, ntabwo dore ahubwo arimo aranahunyiza. Reka rero mbabwire, reka mbabwize ukuri. Kwitwa ngo dusangiye umurimo w'Imana mubeshya, do ndabirahiye, urusengero ntimurusubiramo, ntimuzagaruka.